va, jembura magambo mbivugamo, na jibongo ngayabona, ururi mirukana nirwa, ngabu agutangara busa. Mamo izina rye riruta yandi kurivuga biraryohera abarivuga rirabakiza hahirwa abarivuga kenshi abarivuga n'ukwemera akomora kuri se akaba sendere y'ubuntu ubu ni Yesu twemera umucunguzi w'abacumuzi nabagica ntibagici muriwe bapfa kwicuza akabasukuza amaraso ye bakongera bakera de uwo ni Yesu ndirimba Seka mbona abarwayi bakira ijuru n'isi baririmbana babyina umudi wa rumwe nibaza icyabiteye bati ni Yesu twamenye atari zahabu ari na feza ntabyo mfite ariko mfite ndakiguhaye mu izina rya Yesu Kristu w'i Nazareti haba ugende akamufata ikiganza cy'iburyo aramuhagurutsa ako kanya ibirenge bye kumva amari birakomera arabaduka arahagarara aratambuka yinjirana nabo mu ngoro agenda asimbuka kandi asingiza Imana amen